neza? Ni muraho. Yego, ni RTS TV abagendereye, ni televiziyo akenshi igira ibiganiro biri baze ku burezi, mu rwego kugira ngo turi ko twagira umusanzu dutanga mu kuzamura ireme ry'uburezi muri rusange. Ndagira ngo utangire mwibwira abakunzi ba televiziyo yacu. Bakunzi ba RTS TV, nongeye kubaramutsa. Mugira amahoro y'Imana. Nitwa Mukakamanzi Beata, ndubatse abana abuzukuru. Nkaba nkomoka mu rwo inkomoko yanjye ni mu Rwanda muri make. Benshi ukubona wese cyangwa se ukubonye agufata nk'umuntu watumye sinema nyarwanda igirirwa ikizere n'abantu b'ingeri zose zitandukanye. Kuri mwe sinema byatangiye gute? Sinema byatangiye rwose ari ibintu ntahaye agaciro, mvuga ngo ngiye gufasha. Gufasha rero bihindukamo umugisha wo kwinjira muri sinema nyigezemo. Nasanze ari ahantu heza haguhuza n'abantu, ikindi ukagira inshuti nyinshi. Nicyo navuga cyane cyane. Tubaye nk'abasubira inyuma gato, cyane ko televiziyo yacu ibanda ku burezi. Ese kera muri mu mashuri hari inzozi mwari mufite z'uko uwo muri uyu munsi ushobora kuzagenda gutya? Kera nkiri umunyeshuri rwose, nkiri primaire mu wa gatanu mu gatandatu, numvaga indoto zanjye ntago zari gukina filime. Yego, nahuriraga n'abandi bana ku mashuri, hehe tugakina theatre, tugakina umupira by'abana, ariko numvaga nzaba umuntu ushinzwe umutekano nkarwanya abantu bahohotera abandi. Tukarwanya abantu bahohotera abandi. Kuri ubu iyo usubije amaso inyuma ukagereranya ibihe turimo n'ibihe byanyu ubwo mwari mu mashuri, ni icyo ubonamo aho hagati? Bifite itandukaniro igihe cy'amashuri ya kera n'ay'ubu, biratandukanye nk'uko n'ibindi byose bitandukanye. Nk'umwana w'umunyeshuri kuri ubu ngubu, cyane ko muri iminsi z'abagiye gusubira ku mashuri, ukubona nk'icyitegererezo cye, wamugiriye inama ku buryo yabasha kuzamura ireme ry'imyigire ye, bityo n'inzozi yaba afite akaba yabasha kuzikabya? Nabwira abadukurikiye, ariko cyane cyane by'umwihariko njya nibanda ku rubyiruko, kuko nibo ejo hazaza h'iki gihugu. Ubwo nabashishikariza ko biga neza kandi bakubaha kandi bakumvira, ikindi bagakurikira umuco w'igihugu cyacu, bakirinda kubona ibije biguruka ngo bagurukane nabyo, kuko iyo utaye iby'iwanyu ubwo uba ubitaye nyine kujya gushyikira iby'ahandi. Ubwo uba utaye umuco w'iwanyu kandi no gushyikira iby'ahandi n'iby'ahandi nyine, umuco w'ahandi n'uw'ahandi. Nabwira rero urubyiruko rudukurikiye, cyane cyane abanyeshuri, mugiye gutangira kwiga muhaguruke muzi icyo mugiye gukora, mumenye ko hari ikintu cyatakaye. Icyo gihe twatakaje rero mugerageze kukigarura, ni mwebwe mufite uruhare rurerure kugira ngo kigaruke. Mwige mushyizeho umwete kandi mumenye kwirinda iki cyorezo turimo, ntago kirashira, ntawababwiye ko cyashize. Mukomeze mwirinde, mukomeze mwubahiriza ingamba za leta, mukomeze mwite ku bintu ba leta yacu ituyoboraho. Tugomba gukaraba amazi meza, isabune, tugakesha intoki, ari byo byanarimba. Ako gapfukamunwa ukajya ugakuraho ari uko ugeze mu rugo, cya gihe uri ku ishuri cyangwa mu nzira uwo muri buhure ntaguzi uko byifashe. Rero mwubahirize kandi mwumvire kandi mwubahe. Mu gihe cyanyu mwiga mwabaye muri interna? Oya, ntabwo nabaye muri interna. Mwabaye muri interna? Nk'umwana uri muri interna ugiye kumara amezi atanu hafi arengaho gato ari ku masomo, ubuhe butumwa bwihariye mwamugenera umwana ugiye kumara icyo gihe kingana gutyo ari muri interina? Namubwira ko interina agiyemo kwanza abanza kuyisanishamo nk'aho ari iwabo,
kuko iyo ahantu hagize iwanyu buri teka ikije cyose ucyakira neza. Namubwira ko yagerageza gukurikirana kugira ngo cyagihe azatinda muri interina cye kumupfira ubusa. Kandi n'uwo mwaka we kuzamubera imfabusa, kuko tubera imfabusa murawubonye, ariko nawo ntiwatubera imfabusa, hari icyo twize. Ubwo rero bana nimugera mu ishuri ukabona wenda y'amezi atatu wigaga ukabona birenzeho, ihangane, kuko icyo ushaka urakizi, n'icyaguhagurukije mu rugo urakizi kuruta uko undi muntu akizi. Nababwira ngo kuraje mwige neza. Tugarutse gato muri kariyeri yanyu ya sinema, kuri ubu muhugiye kuki? Kuri ubu ikidushishikaje muri sinema ni ukugerageza kwigisha no gutanga inyigisho ku rubyiruko, se ku bandi bantu, kugira ngo twirinde iki cyorezo. Akenshi nicyo kidushishikaje, no kwandika abandika no kwandika ikintu gifatika kirimo inyigisho, no gukina imikino irimo inyigisho yigisha Abanyarwanda. Ikindi kandi dushishikariza abantu kutarenga ngo barengere, batakaza umuco wabo, batakaza indangagaciro, kuko niyo itugize abo turi bo. Indangagaciro ya Kinyarwanda niyo itugize abo turi bo, tuyishyigikire, tuyisigasire. Hari ikibazo gikunda kumvikana hirya no hino mu gihugu cy'abana b'abangavu bahohoterwa cyangwa se bagashorwa mu ngeso zitandukanye, bikabyaviramo kubura amahirwe y'ahazaza habo. Ni iki wagira ababyeyi muri rusange mu buryo kugira babashe gukurikirana abana babo, kugira ngo ingaruka nyinshi zigera ku bana zibashwe gukumirwa mbere y'uko dukomeza guhomba benshi kandi bakaba ari imbaraga z'igihugu cyacu? Abana nizo mbaraga z'igihugu. Iyo tubahombye nyine tuba dutakaje byinshi. Ariko nashishikariza ababyeyi, nanjye ndimo, ntabwo nivanyemo, duhaguruke twicarane n'abana tubabwire ukuri kose, twe kujya duca ku ruhande. Hari ukuntu umuntu avuga ngo umwana yagiye ku ishuri bazabimwigisha. Iyo umwana agiye ku ishuri bakabimwigisha, we mubyeyi utarabimubwiye ngo utobore umubwire ikintu uko cyitwa, utabinyuze ku ruhande ngo bya bintu oya, ngo umuntu nakwaka bya bintu oya, ntabwo azasobanukirwa ibyo bintu ibyo ari byo. Bitobore ubivuge, abashe kugira icyo avana ku mubyeyi. Noneho nagera no ku ishuri agira icyo ahabwa n'umwarimu umure, kuko nibo dufatanyije kurera, agira icyo ahabwa n'umwarimu umukurikirana umunsi ku wundi. Ariko nawe ugira impamvu umuha, nk'uko umubwira uti mwana wanjye kira amafaranga ugiye kugura kenda uzajyana cyangwa agakweto cyangwa akiri impamba, muhe n'impamba y'impanuro. Gira ijambo umubwire, kuko utaganiriye na se ntamenye icyo sekuru yasize avuze. None ngarutse gato tunasoza muri kariyeri yanyu ya sinema, ese hari gahunda mugira yihariye yo gufasha abana bafite nk'impano cyangwa se babyiyumvamo, kugira ngo byibuze nabo ejo hazaza ha sinema bazagira icyo bahakoraho? Hari icyo tudufasha abana bafite impano, biyumvamo impano, bashaka aho bayigaragariza, ariko akenshi bakahabura. Munsange bana b'u Rwanda, ufite impano, uwiyumvamo impano, akaba yarabuza aho ayigaragariza, ndakumenyesha ko rwose icyo kibazo nzakigukemurira. Uzaza ngutoze ari byo nguha ukina. Sinavuga ngo nzabafatira icyarimwe, ariko buri kwezi sinzajya mbura abana 10 nkoresha muri filime bagakina, kakantu kari ku mutima we kakaba kabohotse, kuko agaragaje impano ye buri wese akayibona. Abajene badukurikiye benshi bashobora kwibaza bati ese twamusanga he, twamubona gute, byagenda gute? Wamara amatsiko? Amatsiko namara abadukurikiye aho bansanga, iki cyorezo nikimara kugabanyuka nzasaba nzegera ihuriro ry'urubyiruko, mbasabe aho nzajya mba duhurira, hanyuma ubundi nimara kuhasaba nzajye njya kubakinisha
ariko dufite aho twahuriye twakoreye imyitozo. Dusoza ari abakunzi benshi ba Arts TV banejejwe no kumva no kubona umutumirwa w'uyu munsi, n'icyo wabagenera nk'impamba yabo yihariye. Bakunzi rwose, nzi neza ko mudukunda, kandi njyewe ku bwanjye nduwo ndiwe kubera mwebwe, ntabwo nabyigira. Ariko iyo ushyigikiwe urakora bikagenda, kandi ibyo ukora bikamera neza. Njye rero nabashishikariza ko mwakurikirana, hari channel yanjye yitwa Nkuhanure TV, muzajye muyikurikira. Nkuhanure TV ni kuri YouTube, uzajya ubireba, urebe impanuro ziriho, urebe n'abo bana bari gutangira. Nta muntu usanzwe akina handi nashyiramo, njye ndashaka gushyiramo abana biyumvamo impano. Muzajya mudukurikira hanyuma mubirebe ibikorwa turimo gukora. Turabashimiye cyane kubw'umwanya mwaduhaye, ni iby'agaciro vraiment. Tubasanze mu kazi ariko uduhaye akanya, mwakoze cyane. Murakoze namwe, nishimiye ko mwansuye. Ubundi bavuga mu Kinyarwanda ko urugo ni urugendwa, iyo rutagendwa ubwo uburoga. Murakoze, Imana ibampere umugisha, kandi Imana ibagende imbere. Murakoze.